urabona ikintu kijemo buretse se ubufunze urabona singuruzemo kubera kanyombye onje rufate gutye vuga ati nje niwe umugisha vuga ati nje niwe umugisha niwe umugisha sindi umupingayi sindi umupingayi buretse kanyombye ibintu abarimo ntaga babiri umupingayi umupingayi buretse se buretse urukwitegereza urukwitegereza wowe urukwitegereza 5500 wowe uburetse uburetse buretse 5500 numugisha mada urukwitegereza shira ku meza shira ku meza mukure wayo ngayo mukure wayo ngayo yarari aya ngayo nabanza vyo wowe urukwitegereza madangu ino hano madamu ngo ino hano urukureba igikapu urukureba igikapu urambwiye mugiye ku nsenge yes ariko undi warakubwira ati urambwiye zani 10,000 niba ushaka 5,000,000 aha ese zo 5,000,000 umuntu watanze 10,000 abantu ariko nibagira ubwenge ninde watanze 10,000 kugira ngo asengerwe hanyuma bakamuhiza 5,000,000 akazigaragaza hariya tukazibona ubona re impamvu abantu bakora ibyo bintu bakagumya kandi bakajyayo bakabashukaje bakajyayo reka nkwereke ikintu kino rero abantu batakaje personality urambwiye mugiye ku nsengero yes ariko undi warakubwira ati urambwiye zani 10,000,000 niba ushaka 5,000,000 aha ese izo 5,000,000 umuntu watanze 10,000 abantu ariko nibagira ubwenge ninde watanze 10,000 kugira ngo asengerwe hanyuma bakamuhiza 5,000,000 akazigaragaza hariya tukazibona ubona re impamvu abantu bakora ibyo bintu bakagumya kandi bakajyayo bakabashukaje bakajyayo reka nkwereke ikintu kino rero abantu batakaje personality nese mukuru wari bu yigeze avuga ngo imbe iba ifatirwa mu nzira inyuramo nimba atarazize n'uwo nguwe zize n'uwundi nimba atarazize gutuburira ubuntu umwe astuburiwa abandi n'iryo bimutunze sibyo ahubwo amugana ikwizo comment abantu barimo bavuga kare kose byatewe n'iki kugira ngo uriya muntu abatarafatwa kugeza kuri aka kanya umuntu wicara kuri kamera arangiza agafata amafaranga hariya akagaragaza tubura amafaranga none se umuntu nkuriya mubona atari kapa n'ikiye cyaha atari capable kuba yako umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu Dr. Murangira Bitseri yemereye igihe aya amakuru yitabwa muri yombi yagira inshuti ati nibyo koko yatawe muri yombi kuri ubu afungiye kuri sitasiyo ya ribu ya Kacyiru mu gihe dosiye igikorwa ngo ashyikirizwe ubushinjacyaha urabona abantu bose bakora commentaire ati wawo abandi bati mwaratinze nuko ariko tusubire kuri aka kantu avuze ngo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato mu minsi yashize habonetse umwana w'umukobwa wakoraga mu rugo uvuze ko yabonye impano y'Imana kuri YouTube atubura amafaranga undi nawe aramuhamagara aramubwira ngo akeneye impano y'amafaranga undi aramubaza ngo ukeneye impano yangahe ndamubwira ngo nkeneye impano ya 5,000,000 undi amubwira ibyo akora akamubwira tuzaze hanyuma abakora mbere abakuru baguhe amafaranga wifuza nawe ugende utere imbere ukire nk'abandi mu gihe umwana yageragayo ngo yamusabye ngo ajyage mvuka kumva ibintu biri kuvugira munsi y'aho hantu bari munsi y'ubutaka niwe munsi y'amakaro cyangwa yasima ngo akumva biravuze ngo nyine ni ibintu byinshi cyane ariko ngo byaje kurangira baryamanye kuramubwira ngo kimwe mu bintu abakora mbere bamubwiye ngo nibabanze baryamane umwana w'umukobwa arabyemera nabwo bwa mbere abikoze ntekereza ko ari cyo kintu gishobora kuba mpano y'Imana akurikiranyweho kuri uriya mwana w'umukobwa cyangwa se hari undi muntu ashobora kuba nawe yarabikoreye akaba wa kabiri none se mukuru wa ribu yigeze avuga ngo iki imbe iba ifatirwa mu nzira inyuramo nimba atarazize n'uwo nguwe zize n'uwundi nimba atarazize gutuburira ubuntu umwe astuburiwa ubandi n'iryo bimutunze sibyo ahubwo amugana ikwizo comment abantu barimo bavuga kare kose
byatewe n'iki kugira ngo uriya muntu abatarafatwa kugeza kuri aka kanya. Umuntu wicara kuri kamera arangiza agafata amafaranga hariya akagaragaza atubura amafaranga. Ejo nibwo hazaba urubanza rw'ifunga cyangwa ifungura ya Bishop Harerimana, nawe ukekwaho cyangwa ukurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Ikintu cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, ubwo kuki ibi bintu bimaze kuba too much? Ahanini usanga abantu bari gutuburira abandi bakabaha amafaranga mu buryo butemewe n'amategeko, bakabizeza ibitangaza. Ngira ngo inkuru twanayikozeho aho umukristu ngo wari ufite indwara idakira yegereye umushumba akamubwira ati, mushumba afite indwara idakira ndashaka unsengera. Ambwira ati ibyo birashoboka cyane, tanga ituro rya miliyoni 10 ubundi ngusengere ngukore deliverance. Nuko umukristu aza gusengerwa, ariko biza kuvugwa yuko cyangwa kugaragara yuko atigeze akira. Umukristu asubira ajya gushaka amafaranga ye, nuko bamubera ibamba bamukangisha amafoto y'urukozasoni. Avuga ati ni gute umuntu ajya kugusengera ikintu yaherewe ubuntu ukakigurisha, impano waherewe ubuntu ukakigurisha? Turi abakristu, turi abapasiteri, tugomba gusengera abantu, dushinzwe gusengera abantu. Ni ukubera iki dusaba abantu amafaranga kugira tubasengere? Yatangaga urugero rw'ukuntu yagiye kujya ahantu barangiza bakamubwira ngo yari agiye mu Burayi, arangije baramubwira ngo ntabwo ngo baramuha amafaranga ngayo, baramubaza ngo baramuha amafaranga ngayo. Ntabwo ati no, nta mafaranga njye nshaka, mwarantumiye ni byiza, mwanyishyuriye transport kugira ngo nze kubana namwe. Ibyo birabaye muri ama mafaranga y'iki? Mwantumiye munyishyure transport muranyakira, muri ama mafaranga y'iki? Ese umuntu wihaye Imana, uwo muntu uje gusengera umuntu amusabye amafaranga, urumva ko uwo muntu yasengera umuntu agakira? Dushyize mu gaciro ibyo abapfu biribwa n'abapfumu, iby'indangare biribwa n'abakanuye. Hari imbobo nyinshi mu bantu bita ngo ni abapasiteri, abariganya, ibisambo, abantu batagira personalite habe. Abantu bitonde, abantu bitonde, abantu bita ngo barasenga, abantu biba ko aribo bafite, abantu biba ni ukuvuga ngo by'ubupfu biribwa n'abapfumu kubera izihe mpamvu? Wowe urarwaye ugiye kwa muganga, muganga ananiwe kukuvura, urarangije umuntu araza arakubwira ati ngiye kugusengera ukire. Ese afite imbaraga zingana iki? Arasenga arindi, wowe wakwisengeye? Iyo mana wize niyo yonyine yagukiza. Sibyo? Ariko gukizwa no kanwa k'umwana w'umuntu n'amaboko y'umwana w'umuntu, umuntu ashobora kubera ko akurusha imbaraga zo kwihangana cyangwa ari mu bihe byiza bitandukanye n'ibyo urimo, ashobora kugufasha kugira ngo ubashe gutwaza muri cya kigeragezo urimo, muri bya bibazo urimo, muri bya byago urimo. Ariko nta mwana w'umuntu wagufasha kugera ku Mana. Habi Yesu Kristo yatambye amaraso ye, yatambye ubuzima bwe kugira ngo twese tubohoke. Hanyuma turi kugana ku musozo, hari abantu kugeza n'ubu ngubu rwose bagituburirwa n'abashumba n'abita ngo bafite impano, abantu bita ngo ni abatubuzi, wino uzana ibihumbi 10 Imana iguha impano. Nk'aba bampano y'Imana barahari nubwo bataragaragara, ndetse n'abita ngo ni abavuzi gakondo, ariko bataravuga kugira ngo ubone impano banze utange. Sibyo? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu niyo yagira icyo abona, sibyo? Ageze gute arungukiwe ariko ntabwo ahawe impano, kuko yagiye gutanga kugira gute guhabwa kubera ko hari icyo yatanze? Yego. Ni nka banki Lambert,
sibyo oya nagari banki ntago wabigiranye na banki rambere njewe ndaje urambwiye mugiye kunsengera yes ariko ndi warakubwira ati urambwiye zani 10,000 niba ushaka 5,000,000 aha esizo 5,000,000 umuntu watanze 10,000 abantu ariko nibagira ubwenge ninde watanze 10,000 kugira ngo asengerwe hanyuma bakamuhiza 5,000,000 akazigaragaza hariya tukazibona ubona re impamvu abantu bakora ibyo bintu bakagumya kandi bakajyayo bakabashukaje bakajyayo ya mwereke ikintu kirero abantu batakaje personality ubukire gushaka ubukire byatumye abantu batakaza ubwenge batakaza ubunyangamugayo batakaza urukundo sibyo umuntu akakuzana mwagiye mwumva ibintu by'amakomisiyo byagiye bibaho mu matorero umuntu akaza akagukomisiyona kwa pastor runaka akamubwira ukura mugeze akamubwira ati nzamuza naje kumbera umushyitsi ariko kubera ko amaze kumukubwira wowe ukahagira wahagira kikosa mu bicu mwuko kamukubita akagera gute akaza arangiza ati wowe wowe utuye hana wowe utuze gutya na gutya wowe ukorera hana cyangwa akaza ati Imana ikuntumyeho ati nibi ukumva ni wowe wavuga ugahita ugwa nk'ibere ugaca bugufi ukabunda urumva desha amaze kugukorompa ubwongo ikiba gisigaye se niki icyo yashaka cyose akikoresha psychologically yamaze kukwangiza sibyo yamaze kugutesha ubwenge yabo kwambuye wamaze kuba ubusa imbere ye ikiba gisigaye no kugucurika gucurukura kugira ngo agere ku nyunguzi yego sibyo yamaze kukwereka amaze kukwerekwa yuko kubera ko bamukubwiye kurara uboroga urara mu buriri kubera wabuze urubyaro sibyo wabuze umwana yarangiza akakubwira ati Imana irambwiye ngo ugiye kubona urubyaro kubera ko ari ka gahinda ya ntimubana nayo uhora icyo kintu gisengera ugahita uvuga uti uwo muntu yabibwiwe niki sibyo ngiye kubyara ejo akaguhamagara nyamara afite undi mugambo uri inyuma ejo kaza ati neka nkuderivere kugira ngo Imana yambwiye ko mbanza kukuderivera ariko kukuderivera arashaka iki kukusambanya habandi numvishe bavuga ngo reka mbanze nshyiremo igitsina cyanjye ngo kugira ngo ngo kuderivere nta umwagiye mwumva se bavuga ngo ajya kuderivere akavuga ngo reka nshyiremo igitsina cye ubwo se uwo muntu mu by'ukuri iyo deliverance uba wumva izagufasha iki uba wumva aho urimo ujya mu biki umuntu agiye kukuderivera kandi mu mategeko cumi y'Imana cyangwa mu mategeko y'Imana tuzi ko gusambana ari icyaha arangije akuderivera gusambanya wabyumvishe ariko kubera ko yamaze kugukina psikoloji wabaye ubusa imbere ye byose urabyemera sinabugaye uwo muntu kubera ko akababaro niyo yamuhamazira ntoki yayarya kubera iki akababaro ari kuriya muntu bikora aba yabipanze ni ibintu apanga ntabwo ari ibintu byuka bigera mu gitondo bagira hari nibyo nkubwira ngo bari abantu barabanza bakica abantu mu bwongo sibyo umuntu agaturuka ahangaha abona kunuza kuri YouTube yabona nimero agahita ahamagara sibyo hakaza umuntu agendera ku mbago ubona yarangiza ngo arahagurutse kandi ari ibintu bapanze yego ibyo bintu biraze biradutse turi kugana ku musozo niki wabwira abanyarwanda cyangwa abantu bose bumva ikinyarwanda duteza amatwi abantu bose baduteza amatwi ngira ngo murimo muragenda mubona kuri umafuru urimo rufa mu ngano ribu yarababuriye banyarwanda cyane cyane abantu bo muri diaspora ribu yarababuriye ribu yaberetse abantu yaberetse ibyaha birimo bikorerwa kuri social media so rero abantu nibabe maso umuntu araguhamagara kuri telefone yawe sibyo yarangiza akakubwira ati uyu muntu ko hari umuntu warugiye kukwiba amafaranga ya naya
ntufite amafaranga yanaye kuri mu urumwe ariko afite uwamuhaye amakuru ibintu byose bitangirira amakuru nta muntu ushobora kugutuburira nta muntu ushobora kukugirira nabi atagufite wa information abantu babe maso abantu nibabe maso yego wowe wumva gute ku muntu yajya kuguproteja mu bantu baba mu bantu amiliyoni na miliyoni bakoresha telefone bakoresha momo ukumva yuko umuntu aguhamagara akubwira ko ari umu ari umu agent wa MTN akavugana nimero ya n'amafaranga ufite kuri telefone n'abamansera bitagana ba padre barabafashe voilà nimba abo bantu ikintu cyose ubanje kugira gute kumva gira makenga nimba umuntu ubona ibyo bitangaza baravuze ngo twarabwiwe ngo mu gihe cyanyuma hari abazaza bita izina ryanjye hari abantu bazakora ibitangaza ariko byose ntabwo azaba ari bitangaza bivuye ku mana yera Turagushimiye cyane ku bw'umwanya uduhaye ku bwo kiganiro kitari gitoya kandi kitari na kinini uduhaye nizere ko abantu bumvishe yuko ntago bagomba kwizera abantu cyangwa ngo bizere ba pasteur babo bimariremo ngomba kugukira ubwenge numve ko pasteur washoboye ibintu byose ntago ari imana wakoze cyane